Ibihe byiza kuri mwese mwese bo kuri cha BTN TV muri aya masaha uyu mwete wageza amakuru akabara amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Bamwe mu baturage batuye mu ntara y'Iburengerazuba baranenga abayobozi bananirwa kubakemurira ibibazo. Naho mu karere ka Kayonza abagore batanu batawe muri yombi kubera kutemera gahunda za leta zirimo kujyana abana ku ishuri, kwishyura mitiweli ndetse n'izindi zitandukanye. Hanze y'u Rwanda turaza kwibwira kuri urukiko rw'ubujurire mu gihugu cya Nigeria rwatesheje agaciro ibirego byashinjaga Perezida Bola Tinubu kwiba amajwi mu matora. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Yves ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Dutangira n'amakuru twabateguriye urugereko rwihariye rushinzwe kuburanisha ibyamuzamahanga ndetse n'ibyambukiranya imipaka uruherereye mu karere ka Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda rwatesheje agaciro ubusabe bwa Karasira Aimable uzaramba hari yase Professeur Niga wasabaga ko hateshwa agaciro raporo y'abahanga yagaragaje ko Karasira rwa indwara zitandukanye ariko bitamubuza gutekereza neza. Karasira yavuga ko mu bakoze iyo raporo harimo wamushinjije muri RIB ko Karasira rwari ko bitamubuza gutekereza neza. Ubushinjacyaha bwo bwavugaga ko ibyo Karasira saba nta shingiro bifite kuko anasuzumwa kuri gereza Karasira atihanywe uwo muhanga hariwe Dr. Mudenge Charles. Urukiko rwisunze ingingo z'amategeko rwavuze ko ubusabe bwa Karasira nta shingiro bufite rutegeka ndetse runemeza ko raporo yakozwe ya tariki ya 13 Kamena umwaka 2023 igaragaza ko Karasira rwaye ariko bitamubuza gutekereza neza ifite agaciro bityo urubanza rukazaburanishwa tariki ya 3 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka 2023. Icyemezo cyasomwe uruhande ruregwa n'ururega bombi badahari Aimable Karasira uzaramba uyu wamenyekanye cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga nka YouTube ndetse no mu buhanzi bwe yahoze hari umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda aregwa ibyaha bitandukanye birimo guhakana no gupfobya genocide, guhishingira genocide no gukurura amacakubiri no gutangaza amakuru y'ibihuha ndetse n'ibindi. Yunganirwa na Maitre Gatera Gashabana ndetse na Maitre Evode Kayitana. Maitre Kayitana aherutse kubwira urukiko ko ibyo Aimable Karasira uzaramba hari yase Professeur Niga akora atari ubyikoresha kandi amuzi neza biga muri Kaminuza y'u Rwanda ko yagiraga ikinyabupfura bitandukanye n'ubu. Naho bamwe mu baturage batuye mu ntara y'Iburengerazuba baranenga abayobozi ngo bananirwa kubakemurira ibibazo bakavuga ko mu gihe aba bayobozi baba birukanwe cyangwa se bakuwe mu nshingano ngo bazajya bakurikiranwa kuko rimwe na rimwe usanga ari bo ntandaro y'ibyo bibazo. Reka byinshi kuri iyi nkuru tuyibaze Jacques Tuyishime. N'abaturage bo mu ntara y'Iburengerazuba ni ngamwe mu bayobozi banagwa gukemura ibibazo by'abaturage bakavuga ko ngo mu gihe birukanwe cyangwa kuwe mu mirimo ngo bagakwiye no gukurikiranwa kuko kandi no gusanga basize ibibazo bidakemutse ngo kandi ari bo babitishe. Akosheje agomba kuvaho notsi iyo uyoboye abantu dubagirira ubuvugizi ukabafata kimwe ngaho utari kubayobora ugomba kwegura. Icyo ukora uwanze kungorera ng'ibibazo mvitangaho nawe yirukanwe ndumva ngiye ndarangira agahinda yanyobora nabi se hanyuma njebo bamwirukana kuko indoka ishima ariko anyoboye neza agomba kuhava mfite agahinda kubera ko ndababaye wari ishimye yanze kungarura umushinga wanjye kandi wataka yareba ahembe gukize bamwirukanye ndabona nava ngo ni byiza cyangwa ni bibi azidi icyo yakoze uri kureba aho meze nuko meze ku ngo ndaho yambashe mu bintu bya leta kandi leta ivuga ati murebe abantu mubarebe mubasure bagibaba ngo ufashe ariko bara badukure ndabikore iyo akazi kakuraniye uragenda nyine akaza umusimbura. Uyu muturage akomeza avuga ko ngo bashimishwe n'itiramire bagizwe n'umukuru w'igihugu ngo kuko ubuyobozi bwe bubereye abaturage gusa akavuga ko ngo yazwa no gusuzugurwa na bamwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze. Ubundi ubuyobozi buhari bubereye iki abaturage? Abaturage utabayoboye neza nabo ntabwo bakwishimira rero cyo bavuze ngo uri kubayobora nabi nawe ndabo baba gushaka nandiko kagasuzugura ko gutuma bakwirukana. Aba baturage ntibatinye no kuvuga ko ngo hari abayobozi bakoresha ububasha bafite mu nyungu zabo bwite. Niba atari vice mayor ubifite mu nshingano ushaka gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite ni gute ari umpatira kumvikana n'uriya mugore nyirubwite watari yizera ngo twumvikane? Twasanze ng'abaturage akarere katumije
niko kabateranyije rugusaba kurenganurwa ko twandikiye akarere kenshi karabyirengagiza kwandikira n'izindi nzego zirabyirengagiza ubu turugusaba noneho kugira ngo akarere kuko turareba tugasanga ubundi akarere ariko katurenganije rero nagira ngo umenyeshe ko nta rwego na rumwe ntamenyesheje iki kibazo kandi na nyuma yuko iyo kipe y'Kigali yaje gatanga inama yuko bamfungurira nakomeje kubaza aho bigeze ngasanga nta gisubizo mbona nababaza bari baje nuko bagiye badusigira nimero ngo tugire ikibazo tubahamagare bakavuga bati twebwe twasitubwiye akarengo kagufungurira nubu ntikaragufungurira ni ijambo mukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame yavugiye mu nama y'umushyikirano ku nshuro 18 yagarutse ku kibazo cy'abaturage bahora bumvikana mu itangazamakuru batabaza abaturage barinda gutabaza buri munsi kuri buri kintu kubera iki mwamuri hehe abayobozi yakomeje abaza abayobozi bari bitabiriye inama niho nabo bajya bumva abaturage batabaza ntabwo murabyumva Murabizi ntimubizi murabyumva ntimurabyumva Abantu bahora muri ibi ngibi bute buri munsi ngo terwa twirukana abakozi bagize batyo ba ministeri ndetse n'aba ministers bamwe n'aba ubu aba ministeri cyangwa abandi bayobozi cyangwa iki ubu mwabuza akazi kababanye gake ku buryo mwishakira kanyu katara ko mwagomba gukora mu bindi bivuga n'abaturage ngo nukora izi birukano cyangwa kurwa mu minimo biterwa no kuba babananiwe kuzuza inshingano zabo nk'uko bikwiye Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu ntara y'Iburengerazuba dukomeje n'andi makuru twabateguriye reka tuyakomeze mu ntara y'Iburasirazuba aho ubuyobozi bw'umurenge wa Rwinkwavu mu karere ka Kayonza bwateye muri yombi abagore batanu batangije idini ryitwa abadakata hasi itemera gahunda za leta zirimo kujyana abana ku ishuri kwishyura mitiweli n'izindi nyinshi bakaba bagenda bavuga ko imperuka igiye kugera abaturage batawe muri yombi ku munsi w'ejo kwa gatatu tariki ya gatandatu Nzeri bafatirwa mu mudugudu wa Bushenyi ni mu murenge wa Rwinkwavu mu karere ka Kayonza abafashwe bakunda gusengera mu ngo zabo cyangwa bagasengera mu butayu abadakata hasi ni idini ricyaduka ryatangijwe n'abagore batanu barimo umukobwa umwe weruriye ubuyobozi ko atazashaka umugabo harimo kandi abakecuru babiri ndetse n'abagore babiri bakuye abana babo mu ishuri ngo barindiriye ku munsi w'imperuka kugera abagore bose ntibemera gahunda za leta zose zirimo gukingiza abana kubajyana mu ishuri gutanga ubwisungane mu kwivuza nibemera guhinga ngo kuko uwiteka yamaze kubahingira ibyo bazarya nibagera mu ijuru bakaba bizera ko imperuka iri hafi cyane umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rwinkwavu Murekezi Claude yatangaje ko aba baturage batawe muri yombi kugira ngo ubuyobozi bubanze bubaganirize bubakuremo iyo myumvire mibi akaba yavuze ko nyuma yo kubaganiriza bazarekurwa bagasubira mu ngo zabo ati na abantu bafite imyemerere yuzuye ubuyobe ivuguruza iterambere rya muntu n'umuryango ikerekana ko gahunda za leta zose atari zo nko kugandisha abaturage ko isi igiye kurangira ngo abantu nibagomba guhinga ati twamenye ko rero bari gusenga tujya kubafata ngo tumenye ibyabo bose twasanze ari abagore batanu barimo n'ufite umwana w'imyaka ibiri n'inda yatubwiye ko atari ipimisha na rimwe uwo mwana muto twasanze ari mu mirire mibi yakomeje avuga ko abagabo babo bo babwiye ubuyobozi ko abagore babo babananiye birirwa basenga mu gihe abagabo baba bagiye gushaka imibereho abagabo ngo basobanuye ko bagerageje kubasobanurira ariko banga kuva ku izima Gitifu Murekezi yasabye abaturage kujya basengera mu madini n'amatorero yemewe na leta bakirinda abantu babayobya babwira ko gahunda za leta zigamije kubagirira nabi aho yagize ati abaturage turabasaba kwirinda imyemerere ihabanye n'isanzwe leta yemera nibareke kandi gusengera mu madini n'amatorero atemewe umunyarwanda yemerewe gusengera aho ashaka mu madini yemewe na leta ikindi abaturage nibirinda abashaka kubayobya bajye babamagana kuri aba baturage bari kuri sitasiyo ya polisi ya Rwinkwavu bakaba bari kuganirizwa n'abayobozi batandukanye kugira ngo babumvishe kureka iyo myemerere iteye inkeke ku buzima bwabo ndetse n'ubw'abana babo kuri ubu iperereza rirakomeje ngo harebwe niba hari n'abandi baturage bafite imyumvire nk'ingo nabo baganirizwe mu ntangiriro z'iki cyumweru mu murenge wa Murama muri aka karere ka Kayonza nabwo hari hafatiwe abaturage 18 baturuka mu miryango itatu bangaga kwishyura mitiweli kubw'imyemerere yabo
dukomeje n'andi makuru twabateguriye reka tugaruke hano mu Rwanda mu mujyi wa Kigali aho mu karere ka Kicukiro abageze mu zabukuru barimo gutabaza bavuga ko inzara igiye kubahitana bagasaba guhabwa ubufasha Remy Ngabonziza arakomeza Ni bamwe mu bageze mu zabukuru bari kuva ku myaka 75 y'amavuko kugeza kuri 80 bo mu murenge wa Kigarama ho mu karere ka Kicukiro bakomeje gutabaza bavuga ko inzara igiye kubatsinda mu nzu zabo nk'uko abatwaganire babidutangarije. Bazo fite nta kintu nta muntu ntahira kandi twebwe turashaje ubumbazwe gatatu. Mberetse mwahunga kandi ndwaye diabete ndwaye n'umuvuduko. Nta kintu kiturengera uretse kwirwa umuntu asaba umuntu yimye n'abana banjye n'abakene nabo ntibifashije n'ubura ngo bagire icyo bamarira kandi none abandi babahaye amafaranga y'ingoboka turashaje ariko twebwe nta YouTube mfite 74 ubuyobozi ntacyo bubabo abayobozi b'inanga ahandi za Nyamirambo bagiye babaha amafaranga y'ingoboka ahandi bose no mu ntara bakaza bazi no kutureba bakavuga ati kuki mwebwe mushaze mukamuri bimuga mukaba batabaha amafaranga y'ingoboka umwimukira rwose nduwake kandi nkubwira ko n'agasambu nari mfite abana bakagurishije bakagasanisha n'inzara nyine se ubu mwabona twatungwa n'iki tudafite abatugaburira niba inanga nta hantu amakara ko hari igihe nayabura ukabura n'ikiduka ukarutari bakomeza basaba ko nabo bakagombye kuba bafashwa bagashyirwa kuri uru rutonde rw'abahabwa amafaranga y'ingoboka ntabwo bizi ni mwebwe mwakabivuze mwebwe abanyamakuru mwamuje kutureba nyine ni mwebwe mwakatuvuganiye namwe mukaturenganura natwe bakazajya baduha amafaranga y'ingoboka nk'abandi basaza ndasaba iki se nanjye urabyumva ndasaba icyo kurya neza ndasaba iki nyine ndasaba koko nabona udufaranga ngaho icyo kurya ni mugiye kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigarama ariwe umubyeyi Mediatrice maze adusubiza yuko iki kibazo atarakizi gusa kuri ubu bagiye kuba bagikurikirana hari abayahabwa ayo mafaranga kandi ikindi bikorerwa mu nteko z'abaturage zikaba ari zo zibemeza ikazamuka ku rwego rw'umurenge bakaba batemezwa n'inama njyanama ikaba ari ibasha kwemeza ikavuga ngo bagomba kuba mu murenge wa Kigarama wenda ni nka 30 cyangwa 40 abo bakemezwa n'inama njyanama ni ukuvuga ngo iyo bamaze kwemezwa bemezwa mu nteko z'abaturage zamara kubemeza bikazamuka ku rwego rw'akarere bikazamuka no ku murenge na njyanama y'umurenge ikabyemeza imaze kubyemeza nibwo rero dutangira kugera gutangira kubaha amafaranga ikindi si ukuvuga ko mu murenge wa Kigarama tutabafite hari abo dufite hari urutonde rw'abantu dufite tubaha amafaranga ibyo byose nabo ntibigeze batugeraho ngo batubwire nk'ubuyobozi turakurikirana ikibazo cyabo turebe uko bimeze niba bagomba kwemezwa n'inteko z'abaturage zabemeza gusa nubwo uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigarama avuga yuko ari bamwe mu baturage bashyizwe kuri uru rutonde rw'abahabwa aya mafaranga y'ingoboka bamwe mu baruriho bavuga yuko aya mafaranga batanayaheruka kuyabona Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kigarama aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru shimira Yves uri ku buhanga bw'ibyuma reka mbarekeye gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye bibutsaho gahunda y'amakuru ku buryo burambuye hari ku isaha 3 z'umugoroba nimuze gucikwa mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakonda